ndavuga ati si iki man reka ndeke gucumura mani man ese niba ndavuga ati uyu muntu ariko bibaho umukire wa mbere nakoreye amwita are fuck you umukire wa kabiri amwita seka ndakeka umuzi nawe fuck you abantu nk'abo manager wako kabari fuck you abo bantu ngewe none utamiye beat ngwereka ibintu mbakorera kugira batazongera no kunyiniraho man ibintu bankoreye birarenze yeah okay reka mbanze niyo beat ndaza kukubaza impamvu uri kubarasira nyuma turaza kubiganiraho nyuma naribi yeah Vaski Ozzy yeah nubwo wigira reader agaciro ni nk'akakirida kina ludo nkume n'uruda ni mind ukina na prono niyo mpamvu utabona promo iyi rap yabaye akadomo kubera mu bunzi urudomo iyi game yabaye urugomo mfite abaheta kubera ibigoma izi niga zikinywa ibikoma speak no sense meetings koma kaya gushingure kare fita zabona mu bumuntu akayana zidafera amabici zikatira imana ziyoboka bish zikaraga buri zuzuye amafizi nawe uri kubyumva iniga zataye agaciro usanga iniga iri kurutisha imana mani buri bazikaraga zuzuyemo iki mafizi abantu batari kubyumva abanyarwanda cyaka ko nsobanura ibyo bintu mani ku buryo bahita babyumva bivuga neza n'undi barapera ndabizi ko mudaca ku ruhande amafizi bisobanure neza kabisa nyine tu ni buri zuzuye amabyi wallahi yeah. Hello my beautiful people, I hope you are doing amazing. Now listen to this. Niwa Mungu bawugura mwawugiranye nyita Krista inumwa Kristo, the most wanted voice in town. New voice, real talent. This is colonizing talent where stars are born. Uyu munsi rero ndi kumwe na Ozzy umwe mu baraperi mwakunze cyane muri benshi kabisa twamwakira hano muri colonizing talent. Reka mwikaza hano muri colonizing talent asigaye adutemo bro. Yeah. Nzakurange mpaka ndenge n'imipaka iyisime biraka maze nshizumaka laugh ahazaza nikugana ubusaza bapeti barya zaza bazanyita umusaza uwo mu musada bizabyara gasoda yubaho nk'umusoja niyabanzi baba bangana n'amatafari yubakishijwe n'umujyi wa London imana si satani izangira umusani ndeba mu mboni nakuze nasoni nakuze ndi ku nkoni bakire bandya sini bakanyima n'isini nkaho batagira idini bakiyita batini bakigira batindi sinkangwa n'imirindi ni mu izo mibindi ni laugh I'm good icyambere ni God Vaski Ozzy yewana bamwita Ozzy ngo bimeze bite man neza wallahi it's good wallahi yewana Ozzy ndatekereza ko ari ubwa mbere tumwakiriye hano kuri KORA reka mbanze mu mwanya abatema ababwira amazina ye yewana aka intro gato ku buryo umuntu wese ukibona Ozzy yahita musobanukirwa ushobora kwikoma mwirigara ujyanywe no kwikoma ibisigara babyeyi nabo bakagukaraba ugasigara ugaragara ku mugaragaro nk'ikirara ngirirwa musabye education ngo muba mushaka solution you know you clear your vision kugitanda kwa muganga usubwo nabo wanga bagufasha mu kaga wabitaga bazanga munyanga barajyangirwa apni babenga kiraza kubarenga muri ikinyenga yeah man mazina yanjye ni Vaski Ozzy Vaski Ozzy Vaski bishatse kuvuga iki man funguzo rw'imirongo wallahi urufunguzo rw'imirongo ese man imbere uko wenda tuganira mu kiganiro colonizing talent no kubera iki abaraperi mukunda gukoresha amagambo bisa nkaho mwanyuze mu buzima bugoranye cyane no kubera iki man impamvu nyine tuba dukoresha ayo magambo nyine ujya usanga abaraperi n'ubundi naki ibintu turimba nyine tu n'ubutumwa abahungu bisangamo b'imihanda ujya usanga twe twaranyuze mu buzima nyine bugoye cyane nyine tu hari indirimbo urandikira abahungu b'imihanda se indirimbo se indirimbo yo nayabura wallahi ntabwo yabura wayidutayemo se mbere uko tuganira indirimbo bayita wrap up abantu batazi badahita babyumva neza nk'abanyarwanda ubwo bashatse kuvuga iki nyine iyo ndirimbo nandikiye abahungu b'imihanda ni uburyo bashira injyana ya rap hasi kandi natwe turi abasani dufite icyo dufite nyine mu mitima dushaka kwereka abantu nyine tu okay ngo yibatemo twumve
Klasi yari bitari, mu bitari sinanywa gitari, gusa nakuze nkunda gitari, nari nzi ko njye nzamusitari, amafamu mfite hegitari, gusa byose nasanze ari indoto, mu gufungura amaso, batoto ari baba, amagenge yanaye mu bwebwe, gusa ndusha amakaka y'imbwebwe, nugakunde kundataho ubwenge, ndumuhungu udafite n'inenge, lano ndabatamo kugeza tsida, impamvu gukoma, mbona udafata, kunda kwiyumvira kamariza, uzatura imiranzure kijwiri. Ngukunda kwiyumvira kamariza, indi waraburaga gutyo mani. Abantu nyine badakunda rap nyine ugasanga nyine bari kuvuga ngo ni y'ubufu, wasanga yikundira imiranzi, na wamurenganya nyine ajye yiyumvira imiranzi wallahi ave mu bya hip hop kuko naga bazi hip hop cyari cyo wallahi. Okay, Ozzy wowe ubona ari iyihe mpamvu rap ikunda gushyirwa nk'umubarara, bakunda kwikarasa mu barara? Mubarara? Uhita unabidusobanurira, utange itandukaniro riri hagati ya rap n'uburara. Nyine impamvu hip hop bajya bavuga ko ari yabarara, hari uburyo tuba twifite vibe zidasanzwe, akavuga ati urayishwe n'itabi, ibintu nk'ibyo, kandi buriya icyo nzi cyo neza hip hop nyine niyo njyana iyoboye hano ku isi, kuko twe dutanga ubutumwa bunarenze. Hari n'abapeti baba bari imihanda bitewe n'ubutumwa dutanga nyine bijya bifasha wallahi mupeti akishima, ukumva indirimbo nijoro akumva nta kibazo, ku buryo ahita afata umwanzuro wo gusezera imihanda se. Hari abapeti mani bumva indirimbo yakumva ubutumwa bitewe n'uburyo uri kurabura umupeti uri kumubwira ati peti buri kigo ryo wallahi ntukajye wikora ku bintu byo kwiba, ntago ari iby'umuhungu nyine w'imihanda nyine ugasanga umupeti ahise akimbiza akavuga ati wallahi usiko ari byo, ngomba gushaka uburyo nkora, agatangira agahiga nyine agahiga neza ibintu by'uburara nyine akabikuramo kurasa utuntu tw'abandi gukorakora nyine. Nkawe Ozzy ni nk'iyo ndirimbo wanditse abantu bakakubwira ati cyakoze iyi ndirimbo irimo ubutumwa, uhita unayidukubitiraho? Indirimbo bita Mind Zero, nendi kurabura nyine abahungu bafite Mind Zero nyine wari uri kuririmba ngo ikimana. Ku mihanda tugenda dutwika izi vaze ko mazitera guhaba, izi kenshi duhiga ngo twambara ikamba duhinduka abami mu mirwa, mbega ni gas dafera ama bitch zikatira imana ziyoboka bitch zikaraga buri zuzuye amafezi maenda zero, mayiziri zero turazishona z'abaniga bahiga umufungo ngo cyaba dusebiriza amazina mu birwa ngo bazubaka amanegise mu mirwa tugeze ku magorofa mu birwa, twuriye imisozi nk'isi nayitumanuka ibibaya nk'isi duhiga amategeko 10 y'impadu usanga amatata bangamira gang, kwica kwiba kuvutura bitch kamena utagasara bibatera gusara uburyo dukaba niba nashona kari twe tubasaka. Mahendiri zero yabo baniga, mahendiri zero yabo bakapo, mahendiri zero mahendiri zero yabo baniga, mahendiri zero yabo bakapo, mahendiri zero man. Yewe ngo mahendiri zero. Mani, mbere yuko dukomeza mbabara ubanze nima iyo verse ya mbere ibintu warurimbye, hari ikintu nshaka kukubazamo. Iyo verse ya mbere ya mahendiri zero. None wikubite ufite vibe nyine cyane ku buryo abantu barahita bumva impamvu nyigusubirishije. Ku mihanda tugenda dutwika izi vaze ko mazitera guhaba, izi kenshi duhiga ngo twambara ikamba duhinduka abami mu mirwa, mbega ni gas dafera ama bitch zikatira imana ziyoboka bitch zikaraga buri zuzuye amafezi maenda. Burekeye nshaka kubimbwira mu magambo utari kuririmba ibyo bintu uvuze, ngo aya ma bitch n'ibiki byose ayo magambo numvise. Mbega niga urumva zidafera ama bitch zikatira imana ziyoboka bitch zikaraga buri zuzuye amafizi. Nawe uri kubyumva, iniga zataye agaciro, usanga iniga iri kurutisha imana mani buri bazikaraga zuzuyemo iki? Mafizi mani. Abantu batari kubyumva b'abanyarwanda nshaka ko nsobanura ibyo bintu mani ku buryo bahita babyumva bivuga neza, n'undi barapera ndabizi ko mudaca ku ruhande. Amafizi bisobanure neza kabisa nyine ni buri zuzuye amabyi wallahi. Wallahi nicyo kintu nashakaga kuvuga mani, mwabyumvise wenda twari tubaye nk'ababicaye hejuru, kandi nge ntabwo nari kubyihanganira mani. Ni ukubera icyo wakoresheje mu magambo, wari wabaye iki nyine mani? Nyine abajeni bizi minsi ushobora kumubwira ngo today mfite prote n'icyana urumva, nundi akamubwira ati today mfite prote yo gusenga, ariko kubera yumvishije bya byana
agahita bisubika agahita akubwira ati ibaze wallahi n'ukuntu cyakiriye kigira amannyo wallahi kandi yuzuyemo iki amafizi wallahi wabivuzemo yuzuye amabyi nuko barinyaho kabisa. Okay, twibere mu kiganiro KORA Rising Talent ewana ndi kumwe na Ozzy, wenda ushobora kuba ari ubwa mbere umubonye cyangwa ari ubwa mbere tumwakiriye hano kuri KORAtvshow. Hano ni ubwa mbere ahageze. Ozzy banza wisange koko kuri KORA ari nko mu rugo kabisa. Ese Ozzy wari wajya nko gusenga man? Cyangwa gusenga aho ntago byabura tu. Nkuko bivuze we ntabwo wowe wakatira abakobwa ukajya gusenga. Je nakatira ababebi nkajya gusenga. Bishatse kuvuga kujya gusenga. Njya gusenga ariko ntago narimerukayo, ariko ku cyumweru nagiye nyine tu. Okay, ni nk'iyo ndirimbo mu gitabo igi gufasha uhita unayiturira imbere wo hano kuri KORAtvshow. Wallahi. Ntabwo kabura kadutemo rero. Utubwire n'impamvu kagufasha. Ni muhoraho aramahoro yawe gato kapfuge nakujya mu bintu by'Imana kuririmba nyine cyane indirimbo z'Imana birangora. Ni nk'icyo ujyamo mu bintu by'Imana cyane wenda kuri ngiye gusenga nyine tu. Yongeye gusenga ku kiliziya ari uburyo mba nibereye mu kiliziya ngasenga misi karangira nkumva nyine ubutumwa bari gutanga abapadri nkahita nitira mu ngoro nkajya kwiturira ibibazo byanjye Imana nkanabwira umubyeyi Bikira Mariya nkamubwira ati wallahi Bikira Mariya sabira Nyagasani nyine tu n'iki umbwira ati umuhungu wawe ararambiwe hano ku isi ari ibintu biri kwanga ibigushani byinshi nkabasha kugenda mbishika nyine tu kubera kujya mu ngoro no gusenga nyine tu wallahi. Twereka nk'urugero nk'uri kuganira na Bikira Mariya man byibuze nk'amasegonda 5. Ndi kuganira na Bikira Mariya. Twereke ukuntu uba umeze tu. Ndagenda nkamubwira ati urumva ndigira nkamubwira Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uraje dusabira turabanye byakuru ngiye tuzapfira. Amena. Ndamubwira ati noneho ikintu nkubwira cyo uyu munsi imbere yawe kugusaba musaba gufasha abantu bababaye kandi ukomeze ubaho umutima wo kudacika intege wo kwiheba kandi bakomeze bubaha ababyeyi kuko ubuzima hari abo ubuzima bunanira bagasuzugura ababyeyi nyine tu. Kandi ukomeze unyihera imbaraga zo gukunda umwami kubera ko umwami niwe byose kandi niwe utumye n'aka kanya ndiho ndi guhumeka ubuzima bwiza kandi nta kibazo mfite. Amena. Bya bintu nyamara Ozzy arabizi kabisa. Doye nk'ishusho ugishyira nk'indirimbo hanze bwa mbere mu rugo babyakiriye gute? Yewe se nyishira ishusho ya mbere ku mbuga cya mu rugo nabirenze tugiyewe buriya mera arambwira ati uzakore ibyawe nibikureba n'uzagafata uzagafate ufashe nyine abavandimwe bawe bababaye kuko n'ubundi niyo plan nifite nyine tu. Ijambo ryo kugafata mero wawe ararizi se? Ntago yahiza kandi ni na mucecuru wallahi. Yarabyaye umuraperi. Noneho kugira ngo urabyumve Mary azi indirimbo bita mayindiriziro wallahi. Ajya kubitamo akadiriri mukagafatanya. Karefe ni ujya ugata mu mayindiriziro. Akubwira ati muhungu wanjye ntuzitware nk'abo ngabo bafite mayindiriziro. Ariko impamvu yagakunze yigeze kumva nyine verse 2 ndi kuririmba nyine nawe mushiramo naviye gutyo tu. Wari waririmbye ngo ikimana tubwire twibutse neza. Mu gihe abandi batera ibiparu bamfukamye ngewe nsabira mama Imana izamfasha kuri na papa iyo mwijura aho twese tutazi Imana izandinde gukora ibyo nazi kuko isi ndabona irimo injiji. Man. Wana umuhungu afite imirongo iteye ubwoba. Banyarwanda kazi muze mutwandikire muri comment mutubwire ngo ese Ozzy arashoboye cyangwa ntabwo ashoboye. Ngiye yamaze kumwumfirima kabisa yongeye gutumira umuntu hano kuri KORAtvshow mbanza kumakinga showa yuko ashoboye. Iyo ndirimbo ya mbere wari ushyize hanze yavugaga ngo iki uyidukubitireho twumve niba waratangiye ushoboye kandi unashobotse. Iyo ndirimbo n'ubundi niyo nagarutseho bwa mbere ni mayindiriziro tu. Mayindiriziro niyo ndirimbo ya mbere washyize hanze. Bayita vibe. Iyo yitwa vibe waturirimbiye hose?
ngo ubanze idukubite ngira ibintu mwibarizaho noneho tujye twaganira. Agahinda natewe n'abantu bakwita igihomora kanira guhora nkwicaza ku ntebe igabiri ubumenyi tuza ngo ukome ibi bintu siyanse n'amate bimenya abahanga ni wakwiyakuza amayoga n'itabi umutima wuzuye intego n'umuhati ugutera kuzamura future up is drug urikoma ngo urashaka ubwenge aho kuzaho ubwenge hakazaho ubwanjye vas fanzanye virus nyarubendo nizo huzampora ntekereza azaza hangize vazaze batera ubwoba mukanywa itabi mugasizora mukaba amatene mugatisura nimunatinye kumena ibanga mukaba mwatana n'abantu. Yeah man. Ko watangiye uri umwicanyi bro. N'ubundi nahoze ndi umwicanyi wallahi. Wahoze uri umwicanyi niwe muraperi wireferaho uhita unatubwira n'indirimbo yo kunda unayituririmbireho. Bamwita Bushari wallahi. Bushari. Kubera iki Bushari? Bushari buriya ni wo mapawa. Bitewe n'ubuzima yanyuzemo. Nta nubwo nari nzi ko yagafata nyine tu. Ariko ukuntu nyine abantu bamufataga nk'ikirara. Nabona ageze hejuru hitara yikubise nyine tu byamaye motivation ndavuga ati wallahi nanjye nta kuntu nakora why not nyine natakora nyine tu ngo nanjye ngire up wallahi kugasongera. Okay, niye ndirimbo ya Bushari rero yatumye uvuga ati nanjye nyamara ibi bintu bishobora kuzakunda ese gusubizamo icyizere. Ngiye nkunda indirimbo bita igeno yituririmbiraho twumve. Nambutse inyanja nafite impamba genda n'inzara ndari mihanda wigize inzangaroko kimanga imana yakaga baza basanga daijana masayijana na inoti gikapo niko dupanga bamwe bikamba bambari kamba muvu bipanga speeders injanga avuda sikira we maveshu ntabwo zikunda mama yambwiye ko hari na beza baza bakurura bayikenya menyu yabo ntigatembagwa mu munda mitwe yabo niyumva nabo kudunda nda ya nega yewana nje n'undi ndimbo imyaka imveho abatega imitego niba mveho nibingeho nge n'undi ndimbeho imyaka imveho abatega imitego niba mveho nibingeho nazutse nge nabaye musha mu kuzuka kwanjye nzanye imdusa nawe navuga ngo mbuze no kurya bisaba gukira cyangwa se gupfa kuko izi fazi zipri bisaba kubikora kusiri kubikorera street ZPB ndashaka kuba legend my G nkuko utabizi ndi musha mu busa nubwo ndi musha wallahi ndarura ufite ubwo bimafukara nuko ibyo byose nabibanyemo nge numa injyana niya dusway nabuzaga pera mu giti kipera bashaka gupevera injyana batugira intero bahinduye ingendo ngo iki ngo bashaka gupevera injyana bahindura bashaka gupevera injyana man hari ikintu kizamo cy'urunero man reka tubyihorere reka tugasimbuke. Okay, nkawe Ozzy link hano hari beat mfite nshaka ko watama umurongo nk'umuraperi uba ugomba kwiyamina kabisa ku buryo ushobora gusanga abantu bari gutanamo sobizi gutanamo ku buryo nawe watamo uri tayari. Ngiye naribi ahubwo umuntu ushaka no kurasira ndashaka kumanza narasira umuntu ushaka kurasira umuntu umukire wa mbere nakoreye amwita are fuck you umukire wa kabiri amwita seka ndakeye kumuzi nawe fuck you abantu nk'abo manager wako kabari fuck you abo bantu ngiyewe none utamiye beat ngwereka ibintu mbakorera kugira batazongera no kunyiniraho man ibintu bankoreye birarenze. Okay, reka mbanze n'iyo beat ndaza kukubaza impamvu uri kubarasira nyuma turaza kubiganiraho naribi. Vaski uzle nubwo wigira reader agaciro ni nk'akakirida kina ludo nkume n'uruda ni mind ukina na prono niyo mpamvu utabona promo iyi rap yabaye akadomo kubera mu bunzi urudomo iyi game yabaye urugomo mfite abaheta kubera ibigoma izi niga zikinywa ibikoma speak no sense meetings koma kaya gushingure kare fita zabona mu bumuntu akayana kuri bad rank ya Guyana je nabonye bidenza amagana mu buzima no gukina n'amagara je no kwanga imaniga hamagara nanyuze mu nzira za panyange we na life tujya gatanya Subaru amakulu kubitwenge nk'iby'abazungu bigutera kuba kalungu ukisanga mu binyamakuru buri wese akubaza amakuru nubwo nakuze ntanya gukuru nibyatumye ntaba mukuru nyagasani ngeze bukuru niyo nagenda n'amaguru nashiritse isoni maraza desa zimara agahinda bahita ngo kira nasinda habe nipinda n'icyabarafinda abahita nge bamfata kunda bari kunjya nk'inda zo mu myenda inkweto zabaye ubushyire kandi nkeneye kubukire izo mishiha nizishire pa
Vaski Ozzy. Ewana bamwita Ozzy kabisa, mwamwumvise beat muhaye ahise ayigwamo wagira ngo ahubwo yarayimaranye nk'icyumweru. Ozzy rero kubera iki wise mwitishijemo kugwa muri beat ugahita unaniramo abantu? Abo bantu bagukoreye iki man? Nyine nawe urabyumva, urumva nari nibereye mu rugo nikwamiye, urumva kubera hip hop yanjye bundi nakundaga kuririmba nyine home ari inzu bari kubaka nyine mu rugo ku ruhande tu, nge niyo nirariragamo ubundi tu. Noneho uwo musani twari duturanye fresh yarakodesheje inyuma nyine. Uwe musani bamwita Ale, acuruza icyangwe hano mu mujyi, anakorera aho seka akorera munsi kuri bora yo hasi man. Kinyendaro nyine ukuntu bimeze, urumva arambwira ngo noneho Petit numvishije uzi kuririmba. Nyine ngiye nigwiraga muri beat kubera ko buri tondo ngomba kwigwira muri beat tu. Arambwira ati Petit noneho nabonye ubizi, arambaza ati se wallahi na mu Petit na hakazi akajyaja abari hano home ko nta muntu buriyo amfasha utuntu runaka. Ndamubwira ati se ko nta kazi mfite, uwo mu Petit yaba ngiye aho ko nkaga gukorera tu. Turakorana, sibwo dukoranye umujizi ukwezi kwa mbere kuratoboka, ukwa kabiri uzi ikintu yanyituye se wallahi yakwituye ikirero ngwino mu mujyi nguhe icyangwe. Urumva ndamanuka ngira ni rwa rukundo, ngeze mu mujyi yamaye icyangwe tu cyagoswe cy'ubugorye wallahi man. Cyagoswe gute man? Cyangwe nyine kiba cyaragoswe cyaza man, kimaze nk'imyaka yakoreraga mbere nyine tu, abari cyo nyikubitira. Yari yarayambaye wose cyangwa yari imishye? Yari yarayicuruza nyine kwa kundi ucuruza ugashinga indi shop, ariko ibyasigaye muri ya shop ya mbere akaba ari byo ujya kuha umuntu byaraje undi mucucu wallahi nyine tu. Urumva man, ndavuga ati siki man, reka ndeke gucumura man man. Ese niba ndavuga ati uyu muntu narwo bibaho ako kanya ubwo ndazamutse, si bibaye ngucyo turakora n'ubundi ukwezi kwa kabiri nako kuri cuma. Ndabwiye ati se boss gutanga ubita ibiceri kandi nyine gukora audio, kandi urabizi cyanzanye hane wawe nukugira udufaranga ujye utuma nikoreyemo aka audio tu. Umusana arambwira ati nta biceri mfite, kandi buri joro yasumbaga beach man akazana nka beach 5 mu rugo. Bavuga ati si umusani katama amafaranga akabacura beach buri gihe. Karani cyo mu mutwe nyine tu. Umusani wari uriyo bamwita Salim. Uwo musani ukuntu byagenze we yaravuze ati wallahi wa Petit we ari nanjye yanyambuye amafaranga, nutifata nabi nawe azakwangiriza nyine tu. Abanshakiye noneho akazi aho bita kwa seka, asiga akora muri Milano tu. Ntabwo nyibuka na bora yabo kubera ni ibicucu, ntago nakwibuka nyine tu. Andangiyemo akazi, urumva ngerayo nyine tu, naho ndakora tuvugana 50, urumva ku kwezi nyine tu. Wakoraga yikiriye ngenda kura clean tu ibintu birawe nyine tu. Urumva ndakora wallahi bamvana hejuru bamanura muri night club. Ngeze night club ndakora iryo joro umuntu bita yani Vanga yari afite ikirori we na Vex Prince ahantu bita niba muri Gahinga Resort house biza tu. Vanga arambwira ati mungu wanjye shabuka ntari bumfate, hari umusani nyine ugukeneye tu. Ubwo hari umusani wari ushaka ngo mutemo kurabo nyine tu. Urumva mfata akamoto ndashabuka ndahagera ako kanya. Ubwo nari nasabye permission nyine uwo bita manager w'iyo night club nyine tu, amwita kwaseka. Urumva ndagenda, sibwo ngeze mu kirori ndi kwenjoyinga zaryoshye, abaramamagaye ati ngo bimeze bite, ngaka kanya tuvugana ngo uziko bamaje kugukata ibihumbi 20. Ndavuga ati si ibihumbi 20 ukwezi kwenda gutoboka mu nka 7 ngute. Kandi wanasabye permission? Nanasabye permission. No ndamubwira ati se none kubera iki man? Arambwira ati ngo waje ngo twabuze umuntu dukorera, ngo none si ngo na mu Petit ngo wabona ngo mwohereze. Ndamubwira ati ngiye kumwohereza, ahita nkupa. Ahita nankupa ku kanya tu, ndamupoa wallahi. Urumva ubwo icyo gihe byahise bigenda utera. Oya ahubwo bahise banyirukana sha. Bahise bakwirukana nta na make bagwaye se? Baranyirukanye icyo gihe. Noneho man mu mutwe numva birikarazi, ndavuga ati si ibintu bibaho. Ndaheza tondoni mvuye ndaheza ndataha nyine tu njya kuryama.
none uzi cyaba ahubwo iryo joro wallahi iryo joro none arana man nahise nkwa n'inzoga nyinshi kandi ntabwo njye nkunda inzoga tu njye ntabwo nkunda n'inzoga nanyweye inzoga nyinshi ndavuga ati sakazi ndakabuza wallahi ndamanuka none ndavuga ati ubwo movu kanjye kuryama ahubwo tu oya icyo gihe nahise njya kuryama mu kuryama kwanjye tondona ari kumujinyura komeza uranyisha ndavuga ati none wongeye kwishuza wallahi sibwo manuse mu mujyi man ngeze hari aho bita Milano nyitangira ngo akaguru ka mbere nakubiswe kupe wallahi mpita nsubira muri kaburimbo nicayemo gutya ndavuga ati si ubwo ninde wagutayemo umusekirite wabora nyine ubwo yavuze ati karaga peti nikazagaruka hano ni zanje no kazadanje urumva ndavuga ati si ibi bintu bibaho wallahi ngezemo boxes za danje rango maguru ndamubwira ati simana uri kumbaza iki konje kwishuza mana amafaranga yanjye mwansigayemo barango magura bya fo nane ne nabyimbye ibya fo ndataha nyine bamenaguye emera ariko bona ukuntu nabaye mu gitondo none mitangira kuri uwo muntu twakoranaga yaranamamaga yarambwiye ati nsanga mu rugo arambwiye ati Ozzy ukuntu bimeze njewe tugiye gutangira gukorana bundi bushya none ngiye kugenda guhemba neza ngiye kongera wundi twakoranye bwa mbere natari najya kwaseka nyine wundi wagwaye cyango cya fake we yaracumbikiye uwo manager wo kwaseka ni haba nyine tu ubwo manager wo kwaseka niho warunjanye nyine tu ubwo wa muntu nibwo kugerayo arambwira ati ngiye kugwa akazi man nari mfite na mesha nyine tu y'ubwicanye ndavuga ati akazi bwoko ki ugiye kongera unkorere bundi bushya ujye unkorera utonyine urukumva n'utuntu tw'udusuku wallahi urumva none wongeye kugenda guhemba after y'ibyumweru bibiri ndavuga ati si umuntu anyambuye amezi 3 ni gutarama ayo mafaranga man ndamubwira ati kugira dukorane ugiye kumanza unyishyura ya mbere abaravuze ati ngo wa mwana we abaravuze ati wa mwana we ndi kubona uri ikigoryi ndi kubona wagira ngo nta mafaranga ushaka arafite si ibi bintu mani bibaho wallahi na wa mu manager araje arambwira ati ngo Ozzy ngo amafaranga yawe ngo weho ngo ndayagusabira se kanga azayaguha man none se byarangiye baguhejeje bose se aramesheje na n'ubu ndacyafite ishaza rya danje ariko nyine tu ngiye cyo mbasabira ku mana kandi wabashitinze nubwo ndi kubashitinga nyine icyo mbasabira ku mana izaba hijuru kuko nge ntabwo mfite umutima nk'uwabo nge ndi kubashitinga kugira babone ko nabakire babarimo nyine tu babone ko ibyo bakora ari ubugoryi kandi ntabwo ari ngiye gusaba ari bambuye n'abandi bantu benshi bageraga bambwiraga ko weho nguru wa kabiri bagiye kwambura wa gatatu ni benshi bambuye karande nako kantu karacyari nta mukire wo kwambura ibihumbi birenze 50 kandi afite business zagaza amamiliyoni ubwo sibyo biba bishatse kuvuga ikimani nawe ibaze okay reka tubireke wenda tuzakora part 2 wenda hari igihe bazabana kino kiganiro bakakwishyura cyangwa natwe bakatwirukansa simbizi none nka Ozzy hari umuntu warakubwira ko se ujya gusa nka Desidora wahapira ngo ujya gusa nka Desidora cyane uko wambaye rinete zimeze nk'iza akunda kwambara ahubwo Desidora no mufana nyine tu uramufana se no mufana ariko dufitanye beef ntago ari ngombwa kuyivuga hano na wala yizi tu niba yibuka Ozzy nari kuri kino kiganiro aranzi nyine tu ahantu twahoriye kuri beef yanjye nawe icyo kibazo nawe tugomba gushaka uburyo tugikemura wallahi uzamutama okay ni nk'akaye karirimbo ka Desidora ukunda rero tugana ku musozo cyangwa ndakarimboka nta n'umuntu kaza ahubwo nta n'umuntu kazi nakakira na ka trap impamvu nagakunze nuko yari ari kurapa nyine kadutemo tugana ku musozo Dolash ndakumena okash ndakujyana mu cyumba ngo ukole dash my gosh ndabona njye ari danje maze iminsi myinshi narakugiriye crash abana mu bufete niyo sigarete abana muri lompe babarya nka shikarete abana muri love le na Juliette dise babashukisha amasambusa ya lagalete buru yakababurutse ku butaka wiyaga ndacyane mu kubaka nega icyo kirimi ni iki Imana reka wenda tuzakore part 2 na Ozzy kabisa mwamubonye abantu bashaka kugusapotinga cyangwa bagushaka bagusanga he YouTube by name Ozzy IG Ozzy TikTok Ozzy yedakeka arizo buga goresha gire gusa tu izindi zaba zikoresha bitewe
ya n'inkunga y'abantu n'urukundo bari kunyereka nyine tu bashe gukomeza kubaho ibintu byiza. Nagira mbabwire ko ahubwo mfite n'indirimbo yenda gusohoka bayita Tag Life ubu sound iri TikTok, umuntu wese waba ushaka gukora challenge yayikora, bayita Tag Life n'abatabona kalefre bo bishatse nyine tu. Okay, naribe reka ukadukute mu masegonda make dusigaranye. No life in Tag Life, bibazo no mu ruho bikuriho, icyo ushima nuko ubona ukiriho, gusura apfa bakaza kukiriyo. No life in Tag Life, bibazo no mu ruho bikuriho, icyo ushima nuko ubona ukiriho, gusura apfa bakaza kukiriyo. No life in Tag Life, no life in Tag Life. Man, bayita Tag Life. Nabuzima nyine mu buzima bugoye tu. Okay, reka nizere ko Ozzy tuzongera tukabonana kabisa, murabibona ko bwatangiye kwira. Dukomeze kubana mu kiganiro KORA Rising Talent where stars are born. Ozzy niba umukunda musure ku mbuga ze zigiye zitandukanye nkuko yazibatayemo. Ngiye umvaga kuri mikoro ni wa Mungu bawugura mwawugiranye, unyite Krista, intumwa Kristo. Mukomeze kugubwa neza. Ciao ciao.